muri ruhurura kuhagera urareba hari abakora sirikeyi buriya wasanga yenda yavuze ati ndumva ngiye guparekanye ne ntazarushya abantu bonere sirikeyi hafi ndi kubona abantu bakora sirikeyi reka ngiye hari ndumva byarangiye nge niko nabibara n'urupfu rw'umugabo utamenyekanye n'umwirondoro we rwaterujijo hama mudugudu wa Musave aha b'abaturage bavuganye n'itangazamakuru kubyura urupfu bagize bati kuko nk'ubu ngubu hariya nyine hari umuntu wacu watabarutse twese twabyutse dusanga ngo icyo kibazo cyabaye haza kuza abagore bavuga ko ejo bahoze bari kumwe ngo akazira yuko ngo yakubiswe n'irondo n'abanyerondo ubwo rero ngo yakubitiwe ngo mu gace kepingiyi ariko ubwo ejo bajya kumugurira imiti ayinyweye rero none ngo byaje kurangira apfuye muri ruhurura kuhagera urareba hari abakora sirikeyi buriya wasanga yenda yavuze ati ndumva ngiye guparekanye ne ntazarushya abantu bonere sirikeyi hafi buriya wasanga yenda ariko yabyiyumvishemo nge niko nabara ntago mbizi neza yenda nyine yenda yumvishe agiye gupfa akavuga ati njyewe ndi kubona abantu bakora sirikeyi reka ngiye hariya ndumva byarangiye nge niko nabibara nge niko nabibara rwose twabonye hariya bavuga ko yapfuye ariko nyine ntago twatuzi icyamwishe nuko twamvaga ibihuha ngo twumvaga amakuru ngo ni abanyerondo bamukubise ntago bikwiye ni ibintu biba bibabaje cyane niba ari abanyerondo koko babikoze cyaba ari ikibazo aribo baba babikoze cyaba ari ikibazo gikomeye cyane ageze dusanga nyine umuntu araryamye arimo hariya ariko bavuga ko batari bazi ikintu cyamwishe ariko abantu benshi bavuga ko ngo bakoze iperereza bagasanga ngo ari abanyerondo bamuhohoteye nijoro bakaba ari bo bamukubise bakamukiramo hariya akagaragara nk'umuntu washijemo umwuka kuko ngo hari abo basanze nimugoroba ubwo waturukaga hepfo aha ngaha ngo bagende basahinda n'abanyerondo ngo niho batangiye kugenda basahindirana ngo bazamuka bamuherekeje ubwo rero abantu bagiye kubageza babona ngo basira n'abanyerondo hariya atigeze arenga hariya bavuga ko aribo bamuhujije ubwo buzima abanyerondo niba ari mu ikosa bakamushyikiriza ababakuriye bakareba n'ibyo kosa rirya akarihanirwa cyangwa se bakareba ibintu byabigenza ariko rero kugira ngo bafite umuntu bamukubite yitaye niba ari abatutsi cyangwa agize ibindi bapfaga bakarinda ko kuva mu mwuka kumva ni ikintu kibabaje mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ni ikintu kibabaje abanyarwanda ngo bamukubise arapfa yarenganyijwe nyine mu kumurenganura yararyamye hariya mu bihuru nyine ibyo ni ihohoterwa umuvugizi wa polisi mu mujyi wa kigali CIP Wellesley Gahonzire yasobanuye iby'uru rupfu ku murongo wa telefone yagize ati ubusanzwe yasanzwe akora akazi k'ubukarani ashobora kuba yavuye mu kazi kubera ko yari arwaye agira hariya akananirwa akaba naho yaje gupfira turacyakora rero iperereza kugira ngo tumenye neza niba ari malariya cyangwa hari ikindi cyamwishe aya makuru ntabwo ariyo kuko n'abagenzi be bakoranaga kubera asanzwe akora akazi k'ubukarani nk'uko nabivugaga akagakorera mu gakinjiro hari abandi bakoranaga bari babizi ko amaze iminsi arwaye malariya afite n'imiti ari kunywa ni nabo rero ahanini baduhamirije ko yari arwaye kuba rero yakubiswe ntabwo ari byo ahubwo yatashye avuye mu kazi bigaragara ko kubera uburwayi yananiriwe aho ngaho akaba yahapfira yakomeje avuga ko iperereza ryisumbuye rigikomeje kuba ryakorwa ngo barebe ko hari ibindi bimenyetso bigaragaza iby'uru rupfu kubwo iperereza ry'ibanze ryari ryakozwe Jean-Pierre Kamanzi BTN TV umujyi wa Kigali akaba agukunze yarangiza akaza akavuga ati none nshaka kugira ngo ngungirire noneho wakora iki ni inyuma y'inkuru twabagejejeho y'abaturage bo mu murenge wa Kanama mu karere ka Rubavu batubwiye ko ngo bangikijwe n'uburaya bukabije bukomeje kugaragara mu bice bigiye bitandukanye kuri ubuyobozi bw'umurenge bavuga ko ngo binyuze mu ngamba zagiye zifatwa zigamije guhangana n'iki kibazo ngo bwagabanyutse nk'uko bigarukwaho na Mugishonore umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge ariko icyo turimo gukora ni ugukomeza kubigisha bamwe na bamwe twamaze no kubabumbira mu makoperative barimo kwiga imyuga kugira ngo babashe gukora imirimo atari ukuvuga ngo bajye mu ngeso mbi y'uburayi kandi urabona ko birimo kugenda bigabanyuka cyane ugereranyije n'uko byari bimeze mbere ntabwo ariko bimeze uyu munsi kuko mbere wasangaga abantu benshi bari benshi twari dufite
abantu bakora umwuga uraya benshi ariko uyu munsi nta wanavuga ko nana bahari kuko benshi bibumbiye mu makoperative barimo kudoda bamwe abandi twabahaye imyuga bakora imyuga yo gutunganya imisatsi y'abadamu urabona ko bahugiye buno mu mirimo kugira ngo bajye mu ngeso mbi burayi icyo gihe ubwo twaganiraga nabo abaturage batubwiye ko ngo na mugabo ugenda atitwaje agakingirizo guko ari nubwo abakobwa bemera kubahera ku buntu none wayizwe davites ni no tyafengis ndawagarenza nawe ndagicera bafite hari no musore ndagicera bafite ubwo byokumvikana yuka nari ubundo nyine bitewe nuko ari ubushomeri akaba gukunze yarangiza akaza akavuga ati none njaga kugira ngo ngungirire none aho wakora iki wowe uri umunyamakuru abayashoreranye ese mujya mwibuka gukoresha ikingirizo cyane ni ngombwa ndago umugabo se wakaburugwa mu mufuka yaba yitwa ni akano kanyana ndagafite ndagafite hano ndoko mese natamu nanone kandi abaturage bakomeje batubwira ko ngo ari nubwo abagabo barwana bafindaya ngo kugeza ubwo n'abarwanye umwe akasiga ubuzima umwe yapfuye yarahirya ari kuzira ikintu yaranakurikiza indaya yari yagambanye n'uwundi musore usanga yarahirya bukeye mu gitondo basanga bamutemaguye inyuma yafashwe ingamba zigamije guhangana n'iki kibazo cy'uburaya abaturage bavuga ko ngo byagabanyije ikibazo cy'umutekano muke byatezaga ndetse n'amakimbirane hagati y'abashakanye Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu ubu tumaze nk'imyaka 5 kuva hano kuva ku bitaro kugera ku murenge wa Muko amavomo waya bararwose nta mazi nta abaturage bavuga ibi n'abatuye mu kagari ka Cyogo mu murenge wa Muko wa karere ka Musanze aho bavuga ko bamaze igihe kitari gito bahanganye n'ikibazo gikomeye cyo kuba muri aka gace batuyemo nta mazi aharangwa bigatuma bakoresha amazi mabi yo mu migezi itemba ntanje nashaka iyi nahantu ko nasanze nta mazi ari na yakamye ariko kwiyimvuraho hari kuza ibiro hano ubundi tukanabivoma tukabikoresha ni nyabesaza na mararo n'umugezi tw'amararo bari wabitwa mbura amazi n'umutubu bitewe no gukoresha amazi mabi yo mu binamba ndetse no mu migezi itemba aba baturage baravuga ko bagiraho ingaruka zikomeye zirimo kubateza uburwayi kubera gukoresha amazi mabi ingaruka biduteza cyambere cy'umwana barava kwishyura ugafuriyo ni forume kubera abagenda wayifuze agaruka ukongera ukavuga uti dore yanduje ni ngombwa kuyifura ufata ikijerekani rwo kongera ukazamuka aja hehe kudahamura nyabishaza iri no ruguru ubundi ratembika garukira no hepfo guteka nabwo bikagusaba ikibazo igihe byabaye ibyondo nkuba imvura iri kugwa birikuba byabaye ibyondo nkubu ntuye ikidomoro nkivanyira munsi yagura musozi ndakijana nyambo kaniye hepfo ubwo rero ibyo ngibyo bikatujyaho imbogamizi mu kumesa iniforme y'abana mu guteka mu gukaraba no mukunga cyane cyane nk'ibicurane inzoka zo munda za mibe abana ugasanga bafite ikibazo cyane cyane abana bafite ikibazo cy'inzoka ni uguhora ku bitaro kubera amazi mabi ntabwo ari abana gusa burya ababyeyi batabayeho n'abana ntubabaho rero ni ikibazo tutazi igihe kizakemukira indwara zihari cyane cyane za mibe hejuru tuba amazi temba cyane indwara z'umwanda nuko bimeze igihe ubufasha mwadufasha uko mwadusabira ku rwego rw'igihugu bakatwibuka bakatuzananga nk'abantu twaturutse ira hejuru muri Kimonyi mu kagari ka Mbizi kwahuye n'ibiza tuza twimuka dusanga umuhanda wa Mwisilamu aba baturage kandi baravuga ko iki kibazo batahwemye kugigeza ku nzego z'ubuyobozi maze ngo zikabizeza ko kigiye gukemuka ariko ntibishyirwe mu bikorwa aha akaba ariho bahera basaba ko nabo bagezweho amazi meza ubuyobozi rero buratubwira buti turakigaho haza abakarere haza abumurenge inteko yabereye hano mu Jyambundi katubwira ati amazi turakora uburyo tubazanye twabivuga bikagarukira nk'uko tukongera twavuga bikagarukira iyo ntagiye twe twabona amazi pe ntagiye ubwo rero mutugiye gukoreye ubuvugizi mukatuzana mukadusabira amazi akatusanga hano twimukiye byatubera byiza nabyo mu kiganiro guverineri w'intara y'amajyaruguru umugabo wa Gahunde Maurice aherutse kugirana n'umunyamakuru wa BTN TV nawe yagarutse kuri iki kibazo cy'uko hari ibice byinshi byo mu karere ka Musanze ndetse no mu ntara y'amajyaruguru muri rusange bitaragezweho amazi meza ahavuga ko hari imishinga migari yatangiye igamije gukemura iki kibazo mu gihe cya vuba wenda nababwira bimwe mu bikorwa biteganyijwe bizatuma amazi agezwa ku baturage byihuse hari uruganda rw'amazi rugari turi umushinga turimo na WASAC ugeze ku mpera rwose unyigo yararangiye ikindi ni umushinga wo kwagura uruganda rwa Mutobo nawo ugomba gutangira muri iyi ngengo y'imari nawo
bizatuma amazi yiyongera muri kano gace kuko capacity y'uruganda izi ku inshuro zirenze eshatu amazi rwatangaga ku munsi bityo nanone ikibazo cy'amazi gikemuka uretse kuba bahanganye n'uburwayi baterwa no kuba mu gace batuyemo nta mazi meza arahagezwa bigatuma bakoresha amazi mabi aba baturage baranavuga ko mu duce turi kure y'aho batuye aho bakagombye kujya gushakira amazi meza ngo niho hari hagejejwe imiyoboro ariko ngo naho nta mazi ahagera bamwe batunze amatiyo ari mwamaze ko nta mazi abarimo ni ikibazo rero Gaston Irembere BTN TV Aba na abaturage batuye mu karere ka Ruhango mu murenge wa Byimana ntibavuga rumwe n'ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango bwabambuye igishanga bari basanzwe bahingamo ni igishanga kigabanya utugari dutatu two muri uyu murenge wa Byimana ariko ngo hashize imyaka ibiri nta muturage ubasha guhinga muri iki gishanga cyakana ngo kuko ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango bwafashe iki gishanga ubundi ngo bagiha rwiyemezamirimo ngajya cukuramo ibumba muri iki gishanga aba baturage bavuga ko ngo mbere iki gishanga bagihingagamo ngo ndetse bagahingamo ibihingwa bitandukanye ngo bikabatunga bikabagirira akamaro muri rusange ariko ngo kuva bakamburwa iki gishanga inzara ngirinda kubica ngo kuko benshi muri bo iki gishanga ngo nicyo cyari kibatunze aho hakujya mu bafurere aho barahatwaye ahubwo abafite ngo ibyangombwa by'ubutaka bo barimo kugenda baburana ngo ubutaka bwabo nyine uwo mushoramari niba ashaka gukorera mu gishanga cye nuko akarere kadukorera inama kakabitubwira kandi aha bakaba bari badutije njye reba kuba narafashe ikivomesho nkajya nirirwa mvomerera muri iri zuba ryose cyakoze iki bari badukoreye bari bagabanye ino kipe yaruguru turahinga tumaze guhinga ibigo turabisarura turamaka tuza kurima turimira ibishyimbo dutwara ifumbire tuyishyiramo ifumbire none baraduhagaritse ifumbire barimo barayiba baraduhagaritse nta kintu kigikorerwamo mo ibigori tumaze kubisaruramo duhongera gukoreramo ibikorwa byo kugira ngo ture ko twahingamo n'ibishyimbo baduhagaritse rero ibishyimbo tutabishyizemo kandi ntabire zari zimaze gutegurwa harimo n'ibishyimbo birabangamye cyane kuko biradushonjesha niba ariho hajyaga hava icyo kurya kidutungira imiryango hakabonekamo amafaranga yo gutangamo mitiweli mu miryango yacu ndetse no kwishyura abanyeshuri byageze ingaruka cyane kubera yuko imyaka ibiri ahantu hakorerwaga hahagaritswe urumva ubukene ku muturage bwariyongereye byifuzo by'aba baturage barifuza ko ubuyobozi bw'aka karere ka Ruhango bwashyira nyambere umuturage ku isonga kuko bo babifata nk'akarengane bakomeje gukorerwa bakifuza ko mu gihe rwiyemezamirimo atarahabwa iki gishanga mu buryo bw'imwe n'amategeko aba baturage ngo babaritse bagahinga kwifuza ibishimo byacu byo gufuza n'ibyo nubwo batangiye kubitwara bose bade ntago barari kuba reba nk'ariyo gusa ntago abantu bamaze gusarura imyaka ibiri yose turifuza nyine kugira ngo twebwe aho kugira ngo izi ntabira zacu zihera aha ngaha nibatubabarire twebwe ducishamo ibi bishyimbo ahasigaye bajyana igishanga cyabo cyo niba karere mu mihigo kagirira abaturage umuturage agomba kuba nyambere ku isonga kakagombye no gufata iya mbere mu kurebera umuturage cyamubeshaho kuko niba abaturage b'utugari dutatu twakoreraga mu iki gishanga bose babavanyemo bakazamuka karere kakaba katabere kaniburaho kongera gukura icyafasha ubuzima bwabo ni ikibazo gikomeye cyane kabone ko akagari dutuyemo ka muhororoko noneho kimwe cya kabiri bahingaga mu iki gishanga none bavuyemo ikindi kimwe cya kabiri ku buyobozi nibatureke dutere intabire dufite zirimo n'ibishingwe wenda gishanga cyabo bakigumana umunyamabanga nshinga bikorwa mu murenge wa Byimana ku murongo wa telefone aganira na BTN TV kwamubaje ku byifuzo by'aba baturage nimba iki gishanga bakuwemo bashobora kugisubizwa bakongera bagahinga uyu muyobozi yadusubije agira ati bakane tuzajya yo ikibazo cyari nuko bakari kumvikana imbibi n'abaturage aho kwa kane tuzajya twerekana imbibi none abo tuzanga ngo tuzabe Mm-hmm.
Iki gishanga cyakana ni igishanga kigabanya utugari dutatu turi muri uyu murenge wa Byimana bakoreraga mari benshi bagahinga ibihingwa bitandukanye bagirira kamaro muri rusange. None bavuga ko bababajwe no kubona umuntu umwe aza akabirukanisha mu gishanga ndetse nanakibyaze n'umusaruro. Mu gihe ngo hari gahunda ya leta ivuga ko ngahantu hose hemere guhinga hagakwiye guhingwa, abaturage bakababazwa n'uko uyirwiyemeza mirimo yabambuye iki gishanga agihawe n'ubuyobozi bw'aka karere ka Ruhango. None ng'imyaka ibaye ibiri iki gishanga kidakorerwamo. Iyi ni BTN TV, nje ndi Mahoro Samsoni, aha ndi mu karere ka Ruhango, ndi mu murenge wa Byimana mu ntara y'Amajyepfo.